Jambo, you are a river, you are a river. It's equal to ocean or to. It's going to look from when we can. Yes. Abantu bese n'umubizi kuko nababyumva turashaka ko buri wese muri mu minsi mike azafungura konti kugira ngo tujye tumenye ko nawe amafaranga tuvuga ayageraho koko mufite pakana buri wese muri mwagomba gufungura konti uriyo muzasobanukirwa ibya sheke ibyo ari byo iyi rero ni sheke baduhaye ibiho ama Are you iriho amafaranga y'Abongereza ibihumbi bine na magana arindwi na mirongo irindwi ni hafi miliyoni enye nimwe mu rwego rwa miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda. Kugira ngo natwe tuzabibashyikirize yenda n'andi matungo dushobora kubonamo ntimuzatubwire ngo amafaranga ngo uzabona ingurube amafaranga tutaba mwabyumvise ingurube cyangwa se yenda Tuzabijyana icyangugu tuzabijyana ikabagari tuzabijyana kumwira aho zitafite amatsinda ibya Kaduha.